Nibyo koko byaje kugaragara mu rukerera rw'uyu munsi ashyira saa 10:20 kugera saa 10:40 aho urugamba rwari rukomeye cyane ndetse mu gihugu cya Ukraine mu ntara ya Donetsk. Byaje kugaragara yuko Vladimir Putin yari yinjiriwe ndetse n'ingabo z'igihugu cya Ukraine. Ibi rero bikaba byaje gutuma uyu mugabo ahindura umuvuno w'intambara ku buryo bukomeye cyane ndetse akaba yamaze kohereza intwaro zikomeye mu gihugu cya Ukraine. Ni mu gihe rero urugamba rwaje kugenda rukomeza ahashyira saa 10:10 aho Vladimir Putin byaje kugaragara ateye ibisasu bidasanzwe, ibisasu bikomeye cyane ndetse byaguye ndetse mu ntara ya Donetsk ndetse bikaba byagiye bisenya amasoko n'ibindi bikorwa remezo nk'uko Ukraine yakomeje kugenda ibitangaza aho byaje guhitana abasaga basivili batatu. Gusa inkuru tugiye kukugeza nuko iri joro ndetse Vladimir Putin arajijeho ingabo ziri ku rugamba, ibisasu bidasanzwe byitezwe yuko bigomba gukoreshwa mu bitero bya mu gitondo, akaba ari amakuru tugiye kugenda tugusangiza inshuro eshanu ku zindi ndetse rikaba ari ijambo rikomeye cyane uyu mugabo aje kuvuga. Bikaba ari ijambo ribabaje kandi ribabaje umugabo bita Vladimir Zelensky, akaba akomeje guterwa ubwoba rero n'umugabo bita Vladimir Putin kubera ibikorwa bya gisirikare akomeje kugenda gaba ku gihugu cya Ukraine. Reka nguhe ikaze kandi igende nkusaba kandi subscribe ni kuri iyo buto y'umutuku ubundi ukomeze kugenda wibanira natwe. Ni page y'amakuru tuba tugiye kurambura ndetse n'amakuru agiye atandukanye. Gusa Vladimir Putin akoze agashya muri aka kagoroba, agashya gakomeye cyane ndetse kuri iki cyumweru ibintu bikaba byahinduye isura mu gihugu cya Ukraine kwiti kuya 10 z'ukwezi kwa 7/2022 ibintu bikaba byamaze gufata indi ntera ku buryo bukomeye cyane. Ikomeje kuba intambara karundura rutura karabutaka, ikomeje kuba intambara idasanzwe ndetse ikomeje kuba intambara y'akaga mu gihugu cya Ukraine. Vladimir Putin rero ni itegeko amaze kuba yatangaragize ati ndategetse mubashe kwa mwakura ibyo mvuze, ni mu gihe duhanganye ndetse n'uburengerazuba mwaje gukora operasiyo idasanzwe, yari operasiyo ikomeye cyane aho kwaje kubona amasasu y'umuryango w'ubwirinzi wa gisirikare mu Burayi. Iyo nta yindi ni NATO ikomeje kugenda igaragara yuko irimo iraturwanya ndetse n'umuhe wayo Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iri joro rero tugiye gutanga ikigwa, tugiye gukora ikosora ndetse dukosore buri umwe wese watwibeshyeho igihugu cy'Uburusiya. Ntabwo tubuze ibirwanisho, ingabo zibikoresha neza zirahari. Ukraine bakomeje kugushuka kandi ibi byose bigiye kugenda byagaragara. Iyi ni intambara twajemo twiteguye, ni urugamba nari mbizi ninjira muri uru rugamba, nari mbizi ku burengerazuba butazabyakira neza ndetse muzanarwanira no kuba mwarwana nanjye. Ni tayari, nditeguye, nimuze kandi nanjye namaze kubona yuko mwatangiye kudushotora bikomeye cyane. Reka nze duhangane ku buryo bukomeye cyane. Aya rero ni amagambo akomeye cyane Vladimir Putin akomeje kugenda avuga ndetse agaragaza umujinya mwinshi uyu mugabo yaje guterwa n'igihugu cya Ukraine. Avuga yuko rero umuryango w'ubwirinzi wa gisirikare mu Burayi NATO ukomeje kugenda umugendaho cyangwa se umushotora ku buryo budasanzwe. Vladimir Putin rero urugamba akaba yarugize serie burere ibitero ndetse akaba bihaye intambara zikomeye cyane ndetse n'ibisasu bidasanzwe. Ibitero rero bigiye kugabwa muri iki gitondo ni ibitero bidasanzwe mu gihe mu Rusiya havuye ibisasu by'akaga, ibisasu karundura karabutaka bije kuba byarwanya igihugu cya Ukraine. Mu gihe Vladimir Putin yiteguye urugamba rukomeye ndetse yiteguye kuba yarwana ku buryo budasanzwe kugira ngo abashe kuba yatsinda ino ntambara, avuga ko uburengerazuba rero bukomeje kugaragaza umuhate ndetse n'imbaraga zikomeye cyane zirwanya uno mugabo nk'uko agenda bitangariza ibinyamakuru bigiye bitandukanye. Zikaba ari inkuru zikomeye cyane ndetse zikomeje kugenda zandikwa, ni inkuru zidasanzwe. Gusa Vladimir Putin akomeje kugenda agaragaza yuko atishimiye ibirimo birakorwa n'umuryango w'ubwirinzi wa gisirikare mu Burayi NATO, arashaka kuyisenya nk'uko yakomeje kugenda bivugwa mu magambo akomeye cyane. Ndetse Vladimir Zelensky akomeje kugenda agira ubwoba bw'urugamba, urugamba rurimo rurabera mu gihugu cyabonye ko igitero cy'igihugu cy'Uburusiya mu gihugu cya Ukraine ndetse n'icyo kivuze. Ibi byose akaba akomeje kugenda anahana n'abaturage be bakomeje kugenda bita iki gitero cya gisirikare, yise ibikorwa bya gisirikare rero byerekeye mu gihugu cya Ukraine ko ari intambara. Ibi byose abaturage bakaba bakomeje kugenda babizira. Inkuru irambuye rero tugiye kugenda tuyikugezaho ndetse icyo tugusaba nuko na subscribe ni kuri iyo buto y'umutuku, byiza iyo ukaze ukazogera kuko notification cyangwa se amamenyesha byacu ubikomeza kugenda bikugereraho. Igihe ni Vladimir Putin rero ukomeje kugenda ugaragaza imbaraga zidasanzwe mu ntambara iri mu gihugu cya Ukraine. Uyu mugabo akaba akomeje kwereka isi ko nta mikino ndetse nta n'icyo indi atekereza, ari ugukora buri kimwe cyose n'uzanye ihu
guhungabana mu baturage ndetse ashinza yuko ingiyi ari intambara mu baturage b'igihugu cy'Uburusiya akomeje kugenda bizira uyu nguye rero akaba ari umujyanama Moscow rero akamaze kuba yarya isheni cyangwa se yafungwa imyaka isaga 7 reka nze nkurambure no page ndetse mwibutse ko uyu nguye ari wo murongo cyangwa se ariyo sheni kugeza amakuru atandukanye ndetse n'amakuru abarimo aragenda avugwa ndetse nk'uko twabikwemereye ko tugenda tubigukorera inshuro 5 kuzindi we nakindi usabwa no gukora kuri iyo buto itukura ubundi amakuru yose tukagenda atuya kugezaho gatanu ku kandi n'amakuru rero arimo aragenda avugwa mu gihugu cy'Uburusiya ndetse ku baturage b'iki gihugu bakomeje kugenda banenga iby'iyi ntambara bakomeje kugenda bahura n'ibazo bikomeye cyane kuko Vladimir Putin arashaka guca akavuyo ndetse no guca agasuzuguro k'abaturage bari mu gihugu cy'Uburusiya ku buryo anagize ati ibi bihisomo n'abandi bose bari mu burengerazuba n'ibihugu bigiye bitandukanye ati n'abaturage bacu ntago twabashyiramo ikitwa imyaga cyangwa se twabahuhiramo ati ni intambara idasanzwe ni intambara ikomeye kandi tugomba kuba twagira ibintu bikomeye cyane umujyanama rero mu karere ka Moscow ndetse yakatiwe imyaka 7 y'igifungo azira kunenga ndetse intambara yo mu gihugu cya Ukraine uyu nguyu rero akaba yamaze kuba yakatirwa byose bikaba byaje kugenda bigaragara ndetse akaba ziri igitero cy'Uburusiya muri Ukraine mu byo umunyamategeko rero ukunze kunenga ndetse presidence y'Uburusiya Kremlin ndetse yavuze ko ari urubanza rwa mbere umuntu agiye muri gereza hakurikijwe itegeko rishya rihana ndetse amakuru y'ibinyoma akomeje kugenda avugwa bamwita Alex Grinov ndetse umwe mu bagize rero inama njyanama ndetse ya karere yabwiye inama rero ya njyanama aku ya 15 werurwe nibwo yaje kuba yayibwira ndetse ahaganirwaga rero kumarushanwa yo gushyushyanya y'abana ko Uburusiya burimo gushoza intambara ndetse y'ubushotoranyi ku gihugu cya Ukraine yaragize ati ni ubuhe rero bwoko bw'amarushanwa yo gushyushyanya y'abana dushobora kuvuga ku munsi w'abana mu gihe dufite abana bapfa muri buri munsi ibingibi rero akaba yaraje kugenda bivuga nk'uko iyi nkuru dukesha Al Jazeera ivuga yatawe rero muri yombe yashingiwe rero ku ngingo ya 207 ndetse n'ibice bitatu y'igitabo cy'amategeko ahana yemejwe nyuma ya gatoya rero y'uko Burusiya buteye Ukraine ku ya 24 Gashyantare mu rwego rwo guhana gukwirakwizwa rero nkana amakuru y'ibinyoma ndetse ku ngabo z'igihugu cy'Uburusiya bivugwa ndetse ko ari amakuru atandukanya na raporo zemewe ndetse abashyigikiye Goronivo bashyize ifoto ku muyoboro wabo wa Telegram w'umujyanama ndetse bambaye amapingu bafashe rero icyapa cyanditseho ngo urakeneye ndetse iyi ntambara mu gihe rero kiburanisha ndetse ibi byose bikaba byaraje kugenda bigaragara basubiyemo rero kandi amagambo ye ubwo yakatirwaga kuwa gatanu ndetse agira ati banyambuye itumba ryanjye ndetse batwara iki cyanjye none banyambuye indi myaka 7 y'ubuzima bwanjye ati ibi birambabaje cyane uyu mugabo rero akaba ari amagambo yakomeje kugenda avuga ndetse ibi rero bikaba bikomeje kugenda bigaragara yuko Vladimir Putin ari seriye kandi afite gahunda yo guhana buri umwe wese waba wifuza gupfobya intambara.